Yes, gukora task muri Nexo cyangwa se aha dushakamo VET zo kubikuza, ni ukuvuga ngo wowe icyo uri buze gukora, uraza ukande hano kuri earn. Yes, ni ukuvuga ngo urakanda kuri link nabahaye muri WhatsApp community, noneho numara kuyikandaho irakugenda kuri Telegram nyine, uhite ubona aho handitse earn kuri dashboard yawe, ubanze unarebe ko amazina yawe ariyo uri gukoresha. Yes, noneho wowe icyo uri bukore, wowe uraza ukanda hano kuri earn kuko niho ad ziherereye. Numara kuhakanda urabona ko wemerewe ad 20. Yes, 20, ni ukuvuga ngo maze kureba imwe, hasigaye ad 19. Noneho wowe icyo uri bukore kugira ngo urebe ad, urakanda hano handitse ngo start task. Noneho nukanda kuri start task urahita ugera hano. Ubu iyi ni ad uri kureba, ni ukuvuga ngo aka kavolume kari kugenda aka ngaka, iyi ni ad, ni ukuvuga ngo aka nikarangira kakagera aha iraba irangiye. Yes, nk'ubu ngubu irarangiye, iyo ni ad. Rero icyo usabwa, urahita uza ukande kuri aka kamenyetso ko gukuba, noneho uhita ubikuramo, ubwo ad iraba irangiye. Urategerezaho gato kugira ngo hano bibanze byerekane ko ad yawe isoje neza. Yes, turategerezaho gato. Rero reka twigire hano kuri home mu gihe tugitegereje ko irangira. Nirangira hano harahita hajyaho token eshatu, ubu ngubu hariho ebyiri, mu kanya haraba hari kujyaho token ya gatatu. Urategereza kugira ngo babanze basuzume neza ko warebye ad, nibarangiza baguhe token. Ni ukuvuga ngo maze kureba videwo ebyiri, uri kubibona hano. Yes, ni iya gatatu batarashyiraho kubera ko baba bagiye gusesengura ngo barebe ko ikora neza. Ni ukuvuga ngo rero ni uku uri bukore task kugeza ubwo videwo 20 uri bube uzisoje z'uyu munsi. Ni ukuvuga ngo kugeza ku wa gatatu uzaba umaze kureba videwo 80. Yes, urabona ko task hano bagaragaje ko ibaye successful. Noneho urabona ko na hano bahise bashyiraho token ya gatatu. Ni uku rero ugiye kujya ukora task kugira ngo hano dukoreremo amafaranga. Reka tubikore kugira ngo dukorere aya mafaranga.